are so defeated. Future focus. Dorubuna katiye crew yanjay gumbanze mige cash kwa jay mbasha nunge family yanjay dure daddy mami nabandi bakimenyera maramuko majishuro mu ruho e kandi nangu my crew oh yeah nimwe baze ko tungana kuti tukara butini tugita kwa daddy na mami tukibasopa. Yeah, baba badukopa ejo nibasaza batakibasha guhiga nitwe nk'urubyaro ruza batereza impinga tubagurira imiringa ejo nibasaza batakibasha guhiga nitwe nk'urubyaro ruza batuza mu mpinga tubagurira imiringa naho mwibaze nitulumba mureke duhige bigikunda. Nimara gukatira ngo ndebera walai uyu wasazate bati kuzona icyubahiro byo mu isi birangiye uteye imigeri nibyo ndabyumva gusa ukwiye kuhita rutanguranyije kuko guhiga ntibisaba ikosi oya ninaba moni kosi ahubwo biringa lose bifaye ingaruka aba bose. Somebody hear my crew. Bash me.